Haciho igihe kitari kinini cyane n'imyaka itari myinshi. Paul Rusesabagina uherutse gufungurwa muri gereza yo mu Rwanda nyuma yo guhabwa imbabazi akemera kuva mu bikorwa bya politike yatangaje yuko bagiye gushinga irindi huriro rigamije gukuraho ubutegetsi buriho mu gihugu cy'u Rwanda. Ibi Rusesabagina yabivugiye mu kiganiro yahaye abanyamakuru mu mpera z'icyumweru gishize i Buruseli mu gihugu cy'u Bubiligi cyitabiriwe ahanini n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda hafi ijana baturutse mu bihugu bitandukanye byo ku mugabane w'u Burayi. Rusesabagina akaba asanzwe atuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akagira n'ubwenegihugu bw'igihugu cy'u Bubiligi cyawumuhaye akava ku bwenegihugu bw'Ubunyarwanda. Nabwo mpamya neza yuko Rusesabagina agifite nk'umunyarwanda wavukiye mu Rwanda kandi agakura mu gihugu cy'u Rwanda. Ikiganiro cye cyabereye muri imwe mu mahoteli akomeye y'i Buruseli aho ngo umutekano wari urinzwe bikomeye n'abayoboke be bari barikanuye nk'uko BBC gahuza miryango iyi nkuru yabivugaga. Ariko mu gihe cy'amasaha abiri gusa Paul Rusesabagina yabwiye abatumire be uko byagenda kose iri hurongo rishyashya rirwanya guverinoma y'u Rwanda rigiye kuvuka kandi rizakoresha inzira zose kugira ngo rihindure ubutegetsi bw'u Rwanda. Paul Rusesabagina mu magambo yavuze yuko abantu babizi ko yafunzwe ariko agafungwa yabanje gushimutwa bakamukorera iyicarubozo. Ni Rusesabagina yari yemeye kureka politike igihe yafungurwaga nyuma yo guhabwa imbabazi na Perezida Kagame abisabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibihugu by'i Burayi mu biganiro byari bihagarikiwe n'igihugu cya Qatar. Ariko kuri ubu ngubu Rusesabagina bwe BBC gahuza miryango we ko ari akaruhuko gasanzwe yari yarahawe cyangwa se yari arimo. Rusesabagina yirinze kuvuga izina ry'iri huriro rishya ry'amashyaka cyangwa se imitwe irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda n'abazaba abafatanyije nawe gusa ariko yemejwe ko rigizwe n'abari mu gihugu ndetse no hanze n'ubwo abari mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ariko kandi ku kijyanye no kumenya icyo bazakora ngo bagere ku ntego yabo mu ijwi rirangure Paul Rusesabagina yavuze yuko inzira zose zishoboka abakoresha kugira ngo bagere ku ntego zabo. Rusesabagina uvuga yuko azi neza ko ibingibi bishobora kumugiraho ingaruka anavuga yuko ngo bitamuteye ubwoba kuko azi kandi ashyigikiwe haba imbere mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Ni Rusesabagina w'imyaka 70 wisanze mu Rwanda ku itariki 31 kwezi kwa Kanama 2020 avanywe i Dubai muri Leta Zunze z'Abarabu mu gihe we yari azi ko indege imujyanye mu Burundi ibyo we yise kumushimuta. Yakatiwe imyaka 25 y'igifungo kuva ku itariki ya 20/2021 nyuma yo guhabwa yo guhamwa n'ibyaha by'iterabwoba byakorewe ku butaka bw'u Rwanda ariko muri 2023 arekurwa nyuma yo guhabwa imbabazi na Perezida Kagame ahita asubira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko nabwo asubira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yiyemeje kureka ibijyanye no gukora politiki. Ikinyamakuru Bwiza akadomo komo cyandikira mu Rwanda cyaturi inkuru igira iti umugaba mukuru ingabo z'u Rwanda General Mbaraka Muganga yahaye gasopo umunyapolitiki Paul Rusesabagina yiruka gutangaza yuko yiteguye gushoza intambara ku Rwanda amwibutsa yuko u Rwanda rutera ariko ntiruterwe. Rusesabagina ari mu bashinze ihuriro MRCD rifite umutwe witwara gisirikare wa FLN usanzwe unakorera mu gihugu cy'u Burundi. Hagati ya 2018 ndetse na 2019 igihe shyamba zo muri uyu mutwe zagabye ibitero ku butaka bw'u Rwanda zica abaturage bo mu bice by'intara z'amajyepfo n'uburengerazuba ibyatumye muri Kanama 2020 u Rwanda rumuta muri yombi. Mu kwezi kwa cyenda nk'uko nabivugaga Paul Rusesabagina 2021 yakatuye imyaka 25 y'igifungo nyuma yo guhamwa ibyaha birimo iby'iterabwoba gusaza kurekurwa muri 2023 nyuma yo guhabwa imbabazi na Perezida Paul Kagame. Rusesabagina mu ibaruwa yandikiye umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yavuze yuko nyuma yo kurekurwa atazigera asubira mu bikorwa bya politiki nubwo nyuma yo kuva muri gereza ya Mageragere yigaramye ibyo gusaba imbabazi. Ni umugabo wamenyekanye muri filime nta mbarankuru ya Hotel Rwanda mu kiganiro aheruka kuganira n'abanyamakuru b'Uruseri mu Bubiligi akavuga yuko ateganya gushinga irindi huriro rigomba kuzavanaho ubutegetsi bw'u Rwanda ku kiguzi icyo ari cyo cyose byasaba. Uyu munsi u Rwanda ruhangayikishijwe n'ihungabana ry'umutekano warwo
rikorwa rinaturuka cyane ku ntambara Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ihanganyemo n'umutwe wa M23. Ni Repubulika Demokarasi ya Kongo kandi yahaye icyuhagiro umutwe wa FDLR wasize ukoze genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Ni kenshi umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame yavuze yuko u Rwanda rutazemerwa wese urugabaho intambara cyangwa se urushoza w'intambara, ahubwo ku Rwanda iyo ntambara ruzajya kuyirwanira hakuri iyo ngiyo ahari ibibuga bigari cyangwa se binini byo kurwaniraho intambara. Ni kenshi Perezida Paul Kagame w'u Rwanda yagiye avuga yuko kurinda umuturage w'igihugu cye ari byo nshingano za mbere, ari nayo intego ya mbere, kuko nta wagerageza gutera u Rwanda ngo bibe byamugwa amahoro. Iki kiganiro ndi Anastase Dushimire, ariko ntabwo ndi ngenyine, ndi kumwe na Tuyubahe Jonathan, tugiye kuba dufatanya muri iki kiganiro. Jonathan ndakwakiriye kandi ngo ayikaze. Murakoze cyane. Muri iki kiganiro kandi ndi kumwe na Prince Mugabe. Prince ndakwakiriye. Prince gira mikoro. Murakoze kabisa. Okay, Prince nawe ndamwakiriye, tugiye kubana muri iki kiganiro. Ndatangira nterura ambaza Tuyubahe Jonathan. Foro Rusesabagina yavuye mu Rwanda babariwe, ariko yanasabye imbabazi. Uyu munsi ntabwo ari kwemera yuko yababariwe, yahawe imbabazi n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Kuri wowe ukimara kumva imbwirwaruhame za Paul Rusesabagina, wabyakiriye gute n'ibintu wumvise gute ukurikije naho uyu mugabo igihugu cy'u Rwanda cyamuvanye kikamukura i Dubai muri Leta Zunze Ubumwe za Barabu, uyu munsi akagera i Bujumbura akaza kwisanga ageze mu gihugu cy'u Rwanda, akaza kurekurwa nabwo kubw'imbabazi yahawe na Perezida Paul Kagame ariko bisabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Qatar nk'umuhuza. Rusesabagina kongera gukora ibi ngibi ntabwo ari ugutokoza u Rwanda? Nibyo ari gutokoza u Rwanda, ariko uburyo yahawemo imbabazi bisa nkaho yazisabye nkana. Ati kuki urebye uburyo yazihawe agasubirayo, tubona ko ntago yaraherutse kubura umutwe none arawubuye, ariko bishoboke ko hari ikindi kintu kiri kumuha imbaraga. Ndakeka ko buriya ikintu kiri kumuha imbaraga ashobora kuba ari FDL. FDL ikamuha imbaraga gute? Ikaba yamuha nk'imbaraga ikavuga ati nyabona ngwino udufashe basi twiturwanye M23 turebe ko twavasha no gutera u Rwanda. Ariko uyu munsi rubika yuko Rusesabagina anafite umutwe wa FRN. Kandi urabyibuka ibitero bya FRN mu bice bya majyepfo y'u Rwanda ndetse no mu burengerazuba no mu majyaruguru y'u Rwanda, urabyibuka majyaruguru mu burengerazuba gutyo niba ndimo mbyibuka neza, byahitanye abanyarwanda, ubuzima bw'abanyarwanda batari bakeye. Uyu munsi kandi umutwa FRN nawo ukaba wisuganyiriza mu mashyamba y'igihugu cy'u Burundi, nawo n'ubundi uri muri gahunda yo kuba warwanya igihugu cy'u Rwanda. Rusesabagina agahura ate na FDL ndetse na FRN? So ubujyo nge ndaza kubihuza cyangwa ndaza kubivuga, uri kubona ko imbaraga ze ziri guturuka kuri Leta kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ati kuki Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yananiwe M23 nawe urabibona neno mu buryo bwo kwifashisha Rusesabagina. Ndakeka ko bamuhamagaye ati nyabona vayo dufashe, turazi ko uburiya bafite umwanzi n'umwe bari kurwanya Leta y'u Rwanda, bikatuma rero ari aho ngaho ari bo bamuhaye imbaraga bigatuma agaruka. Tuzi Rusesabagina ibyo yakoze mu myaka ishize ari kumwe na FRN. Uyu munsi nabwo FRN iracyahari, ariko Rusesabagina ntabwo rero angavuga ihuriro cyangwa se ishyaka runaka ashaka gushinga n'ubundi rigamije gukuraho ubuyobozi buriho mu Rwanda bwatowe n'abanyarwanda. Rusesabagina azabigeraho ibi bintu birashoboka? Oya, kubigeraho byo ntabwo bishoboka. Ndakeka ko yaba yateganya kugira guhungabanya umutekano w'u Rwanda nk'uko bigaragara, ariko ibyo akaba ashaka kwiyegereza cyangwa se akaba afitanye imikoranire hafi na demokarasi ya Kongo, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yego. Nuko agenda
bagirana imishyikirano ya hato na hato kugira ngo barwanye RDF z'u Rwanda na M23. Gusa ibyo ntabwo byashoboka guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda. Arusese bagenda afite imbaraga, arashyigikiwe n'ibihugu nk'ubu biriye bwana muhayine bumuha umwanya bumaho kuvugira. Ni gute uvuga ko bidashoboka kandi Rusesa bagenda afite ingufu? Abenshi abantu benshi badatinya no kuvuga ngo imbabazi yahawe n'u Rwanda ngo ni igitutu u Rwanda rwari rwashyizweho n'ibihugu by'amahanga. Rusesa bagenda afite izina ringana rite ku buryo ari izina rishobora gusumba izina u Rwanda? Oya, nta zina afite kuko izina rye riri hasi, kuko u Rwanda rurakaze n'umujyanye n'umutekano, rufite ingufu mu bijyanye n'ibya gisirikare. Turabibona ukuntu nk'uko wabivuze, ubigeze kuvuga ko rurwanira intambara ahandi. Iyo ushatse kugeninga bato ku Rwanda bagusanga iyo ngiyo uri kanarange. Urumva ko nta zina afite ruruti ry'u Rwanda mu bigaragara. Jonathan Prince, muremeranwa? Ku ruhande rumwe turemeranya pe. Urebye ku byavuze kuba u Rwanda rudaterwa, ahubwo umukuru w'igihugu yigeze kubigarukaho ngo ntabwo azemera ko umusanga mu gihugu cye ngo muharwanire, ahubwo azagusanga iwe mugwanireyo. Nicyo kinaha imbaraga aba RDF aho yaba iri hose igiye gukora mu gihe haba habayeho igikorwa cy'intambara. Nemera ko ibyo byaha imbaraga igisirikare cy'u Rwanda kigasubiza y'umwanzi mu gihe cyose yaba ruteye. Rero naho nemeranya nawe ijana ku ijana. Abantu kugeza uyu munsi baribaza batese Perezida Kagame na Paul Rusesabagina bapfuye iki cyangwa bapfiki? Sinzi igituma ikintu bapfa muri yari navuga. Ntago bahuza uko bisa kose. Burari ibyo batemeranya. Ikibazo ni indere. Nubwo bitamenyekana ariko na ku icyo kibazo mbajije ngo ikibazo ni inde. Nge nabona Rusesa bagina sinzi karya karyama kafite amafaranga. Burara ashaka iki? Ko dutuje ko nawe arashaka gukuraho nyine ubuyobozi buriho mu Rwanda, avuga ko atabwishimiye kandi n'abanyarwanda badafashwe neza. Afite izihe mbaraga se? Arashyigikiwe n'ibihugu nk'Ububiligi. Ububiligi bwose bo muri inyuma. Leta Zunze Ubumwe za Amerika se ntabwo zimuri inyuma? Ntabwo byo twabimenya, ariko nibaze bigaragaze mbese tubarebe. Niba ubwo Bubiligi bumuri inyuma na Amerika imuri inyuma, nibigaragaze noneho turebe. Prince Rusesabagina uyu munsi yego afite ubwenegihugu bw'igihugu cy'Ububiligi, ariko Rusesabagina ni umunyarwanda wavukiye mu Rwanda, aranaho kurira. Ntawe utazi uruhare rwa Rusesabagina mu bikorwa bijyanye no guhungabanya umutekano w'u Rwanda, nk'uko twigeze no kubigarukaho mu nkuru zanditswe n'ibinyamakuru bya hano imbere mu Rwanda. Uku gutera kwa Rusesabagina kuba yatera u Rwanda, twanabibonye yuko mugaba w'ingabo afande Mbaraka Muganga yamubwiye yuko rwose ko u Rwanda rutera rudaterwa. Rusesabagina iyo abwiwe aya magambo ntabwo yumva, cyangwa igihugu cy'u Rwanda ntabwo akizi aho u Rwanda rwavuye n'uyu munsi naho rugeze? Ndakeka atabyumva neza kabisa, akeneye ko bamukuru gutura amatwi kugira ngo abyumve neza. Kuko iyo urebye ububona atabyumva neza agakomeza amaramaza mu kugira ngo ahungabanye umutekano w'u Rwanda. Uku kumaramaza kwa Rusesabagina kukamuganisha hehe rero? Ni mu kuzimu, ko ndabona ntaho byamuganisha uretse ko twakongera tukanamugarurira inaha iwacu. Ibyo birashoboka cyane? Byashoboka kuko turihariye mu mutekano wacu. Ntabwo upfa kuvuga ibyo ubonye. Urebye Rusesabagina uko yavanywe i Dubai agaca mu gihugu cy'u Burundi, we azi ko aje kubona na nyakwigendera Petero Nkurunziza wahoze ayobora igihugu cy'u Burundi, akisanga mu Rwanda avuga ko yashimuswe. Iyi operation Jonathan urabona yakongera igashoboka? Abayikoze naho bagiye nge mbona yakongera igashoboka. Gusa narabizi abafite ubwoba bwo kuhagera, sinzi ubwo ikintu kimutinyuye kigatuma agaruka. Naho arabizi wumvise ko yahisi kuzimu, azi ibyo yakorewe hara muri gereza se? Koko ni kuzimu?
Ha wenda sinzi njye mabona nko mwijuru sinzi abandi bura njye ndi kumubona nko mwanzi gereza se ni ubona nko mwijuru oya si nko mwijuru bit hanze ya we ntago yavuze muri gereza yavuze mu Rwanda ngo ni nikuzimu niko yavuze ntago yavuze muri gereza wenda muri gereza ho ntago navuga ngo ni mwijuru kuko hajya bakoze ibyaha nubundi na kandi ntago abantu bakoze ibyaha bajya mwijuru we ndabwo ariko kuvuga ngo mu Rwanda nikuzimu no mwanzi w'ibyiza kabisa uyu munsi urwanda yego ni igihugu gikataje mu iterambere mu buryo bugaragarira buri umwe wese haba ku batuye igihugu cy'u Rwanda ndetse we n'ibihugu by'amahanga bigenderera igihugu cy'u Rwanda ibyo ngibyo birigaragaza kandi binagaragarira uwariwe wese ugenderera igihugu cy'u Rwanda cyangwa se agasura igihugu cy'u Rwanda mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ariko amagambo ya Rusesabagina umuntu ugerageje kuyumva akanayasesengura hari icyo yumvamo kidasanzwe cyangwa se ku buryo ashobora guhita yikanga akagira ubwo akavuga atari ko se ibi bintu Rusesabagina avuga byaramuka bibaye byagenda bite Prince ibyo Rusesabagina avuga ubona yabikora biciye mu zihenzira yakwifashisha ubuhe buryo ese nk'ubwo turi kubivuga tuti izo mbaraga Rusesabagina wenda arazifite kubera ko ashyigikiwe n'ibihugu by'amahanga mbere ya byose avuga yuko u Rwanda ngo ingoma iyoboye u Rwanda ari ingoma motozi ese iyo ngoma motozi Rusesabagina avuga ni yahaye abanyarwanda umuhanda ni yahaye abanyarwanda amazi ni yahaye abanyarwanda amashuri n'amavuriro ni yahaye abanyarwanda amahirwe yo gukora bakiteza imbere bagateza imbere n'igihugu cyabo bistevu turabona ko imihanda irahari amashuri meza arahari n'umutekano urahari rwose ariko nta nzira byacamo kugira ahungabanye ibyo bintu byose byagezweho urabizi kuva muri 1994 ni ibintu bitari byoroshye ntago rero waza ngo ubisenye uko ubonye mu kanya gato nk'ako gumbye gusa ntitwakomerera neza ntitwakorohera nk'abanyarwanda yego uravuga ko moto amworohera nk'abanyarwanda ariko uyu munsi umunyarwanda wakwiye kwitwara ate mu gihe twumva aya magambo nk'aya ngaya yo gusenya yo kubabaza yo gukomeretsa abanyarwanda bijyanye n'aho igihugu cyavuye ndetse n'aho kigeze agomba kwitwara ate rero nk'uko ubimbajije agomba kwitwara ari focus ku byo yumva kandi nakumva ibyo byo hanze ibihuha cyane yego bivuga kugunganya umutegeko w'u Rwanda ngo abihe agaciro gusa ajye yumva ibyacu nk'abanyarwanda ibyo tuvuga ubusesenguzi dukora ibyo abashe kubiha umwanya byumve abisesengura nawe ku giti cye kandi ntibimutere ubwoba anareba ibyagezweho wenda munyemerere gatoya tubanze twumve gato Paul Rusesabagina ibyo yatangaje cyangwa se disikuru yatangaje ari mu gihugu cy'Ububiligi tugaruke mu kanya yego kwitwa kurigiswa gufungwa nta mpamvu ibyo bintu byose byabaye ibishinga muri ruriya Rwanda ruriya twita mu rwacu rwa rundi twavuyemo twirukanka baturasa uyu munsi kuva wa munsi kugeza none kwica ni umwuga kwiba ni umwuga kwambura ni umwuga ndetse n'ibindi byose urwo ni rwo Rwanda ruhari uyu munsi ubutindi n'inzara byaciye ibintu kuko nababwiye yuko iwabo Rwanda rwa none umuntu ntahinga ibyo ashaka uhinga ibyo bagutegetse guhinga uhinga aho bakwemereye kuzahinga ntibyagutangaza uyu munsi mu Rwanda ugiye ugahinga ibishyimbo uteganya yuko uzagaburira abana bawe babyaye bakaza ntibyagutangaza abaje bakagutegeka bakakubwira bati randura biriya bishyimbo nutabirandura twebwe turazana abandi bantu baze babirandura kandi abo bantu ntuzabishyure ugomba guhinga ibyo FPR yiteguye ifitiye ubushobozi
bw'ubucuruzi ibindi byose ntabwo bireba ubuyobozi gutindazwa rero no kwamburwa imitungo ni ibintu bisanzwe n'ubungubu kuko n'ibyo wahinze byose ntabwo biba ari ibyawe biba ari ibya Kristo Venture ari cyo kintu cy'igikompanyi kinini cyane cya FPR abahinga bose n'icyo bahingira urugero ndabaha urugero rw'abantu bahantu byitwa mu Bugarama hari koperative iyo koperative ibyo mvuga n'ibyo bavuze kuri radiyo niyo koperative ibamo abantu 500 mu bantu 500 300 barazwi ni abaturage mu Rwanda nkamwe nanjye bazwi bajya guhinga bagahingura bakazabagara bakazabagura bakazasarura hari n'abandi 200 batagira aho babarizwa namwe batagira uzabamenya ntawuzapfa bamenya n'umwe n'abandi bose nuko nguko abantu barimo bava mu magereza amagereza ni ikintu giteye ubwoba n'ahantu umuntu ajyamo n'ahantu ubona abantu bazana bakabashyiramo bakabajugunyamo bakibagirana baragenda ubungubu mu Rwanda rwa none bafata umwana ari umwana nabonye noneho bambwira igitekerezo cye abari banshinzwe bambwira bati uyu mwana amaze imyaka 3 muri gereza uwo mwana ngo yari yaribye ikiro cy'isombe nyirabuja amujyana muri ribu urumva ribu Rwanda Investigation Bureau ishinzwe akantu nkako ribu iravuga ngo ndikuvuga no ku bandi bagira urubandi ngo kugira ngo uwo mwana atajya gusa ibimenyetso by'ibyaha yakoze ngo nagende ajye bamujyane muri polisi polisi nayo ntibigeze ku giti cyayo umwana ngo agende ngo amare iminsi bavuga ko amare iminsi 30 ikazashira ukwezi ko kwa mbere n'amezi 2-3 10-12 umwaka ukaba urarangiye imyaka 2-3 ikashira umuntu afungiwe ikiro cy'isombe kandi atari yacirwa urubanza ngo atsindwe cyangwa atsinde uwo muntu iyo atsinze bigenda bite soke ni iwacu mu muryango nyakubahwa Bwana Directeri ngo ugende ngo wafunguwe ni iwacu mu muryango iyo umugabo yatashye bakaba bugariye uwo mugabo iyo bamaze kugarira ntabwo asohoka kuzageza ejo kuko nta mugabo wugurura ngo agiye gusohoka rero ntabwo iwacu ntabwo umugabo iyo atashye biba byarangiye ntabwo yongera gusohoka ni buriya rero niba nanafunguwe nzafungurwa ejo ntabwo ari nanangara ngo asohoke se ni umwanya wumvise ajya kubabwa na Directeri noneho ako kanya ahita ahamagara komiseri jenerali w'amagereza yose ngo cya gice yanze gusohoka noneho komiseri ati kimivugisha amuhereza telefone we komiseri arabwira ngo uyu munsi wafungwe ngo sohoka kandi aka kanya dutsite ni nyakubahwa Bwana komiseri wabwiye umuntu wanyu sinzi niba yababwiye umuco wacu uko iwacu bigenda mu muryango niba atandi bwabwiye ndongera mbasubiriremo ndongera mbimusubiriramo maze kumusubiriramo gusohoka se bo baje bakora umurongo uva kuri block nari ndimo nari mvugiyemo ukagenda ukagera kuri suti principale ya gereza bambonye nsohoka bavugije induru bararirimbye bishimye bavuga bati rusesa bagenda waratuvugiye ubwo watuvugiye rero igihe cyose wari utabaza muri gereza ntabwo wari uzi uko abantu bavuga aha nguwo Paul Rusesa bagena tugerageje byibura kumva byinshi cyane mu byo Rusesa bagena yatangaje ntabwo ikiganiro cyose twacyumva ngo tukirangize kijyanye n'ibyo Paul Rusesa bagena yatangaje ariko uyu munsi amakuru ahari aravuga ko Rusesa bagena Prince ari umwe mu bantu bagiye kwisunga kuba yakora n'umutwe wa FDLR nawo usanzwe urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda hari kandi kuba Perezida Tshisekedi mu minsi ishize yarakiriye
aba genocideri ruharwa bakoze genocide mu Rwanda mwaka 1994 genocide yakorewe abatutsi bakatirwa n'urukiko mpuzamahanga mpana byarwashyiraho Rwanda ruri ya Rusha TPR cyangwa se ICTR nkuko rwitwa. Uyu munsi bamwe barangije ibihano byabo bajya muri Nigeri. Nigeri iravuga iti ntabwo twakwakira aba bantu. Kongo irifuza kwakira aba bantu. Izo mbaraga zose rusese bagenda agiye gukorana nazo unakurikije uko igihugu cy'u Rwanda cyubakitse n'uburyo umutekano w'u Rwanda udadiye ntabwo rusese bagenda yabagiye kwikoza agati hahandi nanze kuhavuka. Ari kwisuganya mu bijyanye no kuteza umutekano muke mu Rwanda bagakusanya aba genocideri ruharwa cyane ko bari baranakatiwe barafatiwe ibintu byimbitse. Yego bamwe baranabisoje. Yego ariko uyu munsi none Kongo iremera kongera kubaho umwanya ngo bakorane. Yego ibyo mu kutanga umwanya kugira ngo bakorane no gushaka kongera ingufu zabo mu bijyanye no guteza umutekano muke mu Rwanda nkuko bigaragara gusa ntago byaboroherana na gato. Jonathan umutwe wa FDLR ni umutwe uzi neza, ni umutwe uzi cyane unasanzwe ukurikira especially politiki y'akarere birumvikana n'ibazo bibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuba FDLR ihari hanyuma noneho hakaba hari ni na Rusesa bagena na FRN nayo iraho ngaho n'igihugu cy'u Burundi kiraho ngaho ho cyakira ejo bundi abarwanya bo mutwe wa FDLR bamwe mu bayobozi ba FDLR cyakira bamwe mu bayobozi ba FRN babica yuko ngo ari ukunganga izo mpande zombi ariko mu by'ukuri siko byari bimeze nta nubwo ariho byaganishaga gukorana kw'iyi mitwe na Rusesa bagena no kuba ibyo bihugu by'amahanga byabahereza inkunga n'ibikoresho n'ibiki byose bakaza guhungabanya umutekano mu Rwanda ni ibintu ubona gute? Ibi byose mubona byose ngenda bishingira ku mbaraga nkeya za FRDC bivuze ngo FRDC yarananiwe imaze kunanirwa ikora iki iravuga ati abanzi babo duhanganye ni bande aribo twifashisha kugira ngo tubashe kubanesha kuko nta kindi gisubizo bari bafite nureba naho ubu ngubu FRDC ahaniri n'ubundi usanga nizambaraga ifashwa urasanga ari ugufashwa Uburundi bwabohereje abasirikari uribuka neza ko abarusiya bigeze kohereza abacashuro icyo gihe byose bigaragaza ku mbaraga nkeya cyane FRDC ifite yo iza kuba ifite imbaraga ntago uyu mungu twakakwiye kuba tunamuvuga. None Rusesa bagena rero arimo kwifashisha imbaraga nkeya za FRDC ushatse kuvuga oya ntago ariko mbivuze ahubwo uri kubona yufashe inkoni wenda eshanu kazifatanya kuzivuna biragora siko bimeze ndi kubibona mwubwo buryo bari kuvuga ati FRDC izi ihanganye na M23 FDLR nayo ikajyaho byarananiwe none bari kuvuga ati reka twongere tube benshi duhatane turebe ko basi hari aho twagera naho ngaho buriya kubura umutwe kwe ndakeka nawe gusa nawe ari kwikanga nubona muri sound yatanze yagarutse ku mateka y'u Rwanda avuga ibibi gusa ariko nta kiza na kimwe yavuze niba wabyumvise neza hari nta kiza na kimwe yavuze byose yavuze ibibi yagarutse muri gereza kuko niho yari acumbitse cyane niho yari ari agaruka ku mwana ngo wazize ngo isombe ngo amaramo ngo ikiro cy'isombe ntabwo nzi niba byarabereye muri gereza wenyine ari buhari ntabwo nzi niba afite umuntu wabivuga wenda sinzi niba byaranabayeho byose ninabitindeho gusa kubura umutwe we byanze bikunze ngiye mu mboni zanjye ndabona bituruka kuri FRDC. Prince amagambo ya Afande Mubaraka Muganga abwira Paul Rusesa bagena ko ibyarimo byo gutangaza ko yiteguye gushoza intambara ku Rwanda bidashoboka amwibutsa ko u Rwanda rutera ariko ntiruterwe. Aya magambo ya Afande Mubaraka Muganga avuze iki ko gihe ubwanjye nyumva nkumva ni amagambo aremereye cyane Rusesa bagena nta kintu yakumvamo? First of all yakumva ko ari nka gasopo bamuhaye abikumiriye kure cyane nanabitekereze kuko
byamugwa nabi byarangiye tunamugaruye na muri gereza da ahita ikuzima ariko twamucumbikira ntacyo bitwara ariko nubundi iyo nayo ni gasopo yahawe nkuko byanditswe yego ni gasopo ariko nkuko bigaragara ariko irahabwa umuntu utabyumva yego icyo akeneye ni imbaraga zimushyirwaho kugira ngo natwe nyine tubikaze umutekano w'u Rwanda tubashe gukumira icyaha kitaraba nk'uko tubivuga duhora tubivuga kwivuza biruta kwirinda kwivuza nk'uko aha imyaka ine irashize Paul Rusesabagina afashwe akagizwa mu Rwanda ndetse yewe agahabwa imbabazi n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nkuko twabigarutseho Perezida Paul Kagame icyo gihe umukuru w'igihugu cy'u Rwanda mu kiganiro yagiranye n'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA yakomoje ku ifatwa rya Rusesabagina kuza kwe mu Rwanda anatangaza yuko nta cyaha cyabayeho reka twumve gato yuko umukuru w'igihugu yabigarutseho tunarebeke ko ese birashoboka ko Rusesabagina yakongera agafatwa yagezwe i Kigali mu Rwanda Rusesabagina afungiye hano mu Rwanda uyu mugabo akaba yarakunze kumvikana mu itangazamakuru no mu mbuga nkoranyambaga agira ibyo yivuga cyangwa avugwa ni kimwe mubwira abanyarwanda ku bikorwa yigambaga ku isura se yaramaze kubakirwa cyangwa kwiyubakira mu itangazamakuru ngo ryo guharanira impinduka mu Rwanda kuri twe cyangwa Rusesabagina umunyarwanda abenshi bari basanzwe bazi ariko cyane muri iminsi imyaka ishize atarabaye hano babaye hanze kurusha ubundi ni ikibazo cyoroshye nta n'ubwo turi ahantu aho umuntu ashobora gukora ikintu cyiza kikamuha izina izina rimuhaye ni rikaba ari ryiza hari n'ushobora gukora ikibi nawe bimuha izina ribi ariko iryo zina rikamenyekana hari irimenyekana ku kintu kizima hari irimenyekana izina ku kintu kibi byose biramenyekana ku isi hose bakamenya umuntu yaba ari ruharwa mu gukora nabi yaba yarakoze neza bose baramenyekana hari ubwo rero ikibazo kiba ari uko gusa noneho abantu bashoboye gusesengura bakavuga ngo ariko uyu ibi byiza bamuvuga yamenyekaniyeho nibyo koko uyu se bavuga nabi izina rikamenyekana niko byagenze koko ikibazo cya Rusesabagina rero ntabwo ari Rusesabagina we nk'uko yicaye hariya afunze muri Rusesabagina harimo ibindi bikubiyemo byinshi bitari Rusesabagina icyo mbivugira ni iki ari ibintu bibiri numva abanyarwanda cyangwa n'abandi bose bakwiye gusobanukirwa hari navuga ko ni ibintu bitatu ibibazo bitatu nshaka kuvuga icya mbere ni Rusesabagina witiriwe ibintu impaka zabaye ndende byaba ari byo byaba atari byo iby'uko ngo yakijije abantu mu gihe cya mateka yacu mabi ashize yakijije abantu muri mirekorine ni iki byo biragenda bimuha izina ko ari igitangaza ndetse akina n'amafilimu ajyanye nabyo ibyo bifite amateka yabyo hari abari bari muri hoteli bavuga yakirijemo abantu bakiriho n'ubu ngubu benshi ubwo babyivugira ha cyangwa hari na minwari icyo gihe nayo bazayibaza ari ibyo avuga ari ibyo wenda ntibana babajije abo ngabo hahisemo abantu baza bamuha izina bamugira ariko ibyo ntabwo ndi bubitinde kuko nta n'ubwo ari bikunze kuntwarira umwanya yaba yarigize igitangaza cyangwa abantu barakimugize bitari byo iyo ni indi debate ariko irahari mu buzima bwe hari icyo ngicyo gifite uko cyasobanuka ubwacyo ndetse kuri ibyo ngibyo byo ni ukuvuga ko ntajya no muri iyo debate nuko
ibyabaye wenda bamwitirira ibitari byo ni bibi ariko nta nubwo ari icyaha twashinga urubanza mu nkiko ngo tujye kuburana byo rwose ntabwo bintwarira umwanya agiye ibyo bizagira igihe cyabyo nyine buhoro buhoro bizajya bisobanurwa icya kabiri ubuzima bundi bwa kabiri yaba yarubakiye kuri ibyo ngibyo bya mbere byiza n'abamuhaye ritari ryo yaba ari abandi bamushutse yaba ari we wishutse byaba ari byose hamwe bikubiye hamwe kuba abantu baramugize igitangaza akabyemera nabo bari bafite ibindi bagamije birenze n'uyu muntu hanyuma bikaza guhinduka ikindi kintu kivuze iki kivuze ngo noneho abaye umuntu ushaka no guhindura ubuzima bw'igihugu kuva icyo gihe kugera aho bugeze ubu ngubu umuyobozi w'ibyo bikorwa bigomba gukorwa kugira ngo iki gihugu kibure amahoro ndetse kigane aho Rusesabagina gishaka cyangwa aho abamukoresha bagishaka ku kigi kuko agomba kuba harimo ibyo gukoreshwa nta gushidikanya nyakubahwa perezida just a moment aho ngaho rero niho hari ipfundo none ibyo yakoze bari imitwe y'abantu barwanya igihugu hirya no hino mu karere b'i Burayi mu Bubiligi mu Faransa muri Amerika b'abanyarwanda bafatanyije n'abanyamahanga aho batuye babafasha bashyigikiye ibyo birebire noneho aho rero niho ikibazo kiri cya mbere ko muri iyo mitwe igirira nabi abanyarwanda bafite icyo bagamije bashobora kuba banavuga ko icyo bagamije ari cyiza ari uguhindura bavuga ko u Rwanda rutameze neza bashaka kurugira neza ariko ubwo buryo bakoresha banyuramo barica abantu hari iyitwa FLN murayizi hari yabaye ibintu bya MRSD nabyo hari ubu kimwe kiba ikindi cyangwa bikaba byose hamwe akitwa ko ari umuyobozi wabyo akitirirwa ibikorwa by'iyo mitwe kandi akanabyigamba abantu bicwa muri Nyaruguru bicwa muri Nyamagabe bicwa hehe muri ariya mashyamba ya Nyungwe batuye iruhande n'aba bikaturuka mu Burundi bikinjira mu Rwanda bakica abantu bagasubira akitwa akabyiyitirira akanabyigamba akabivuga aho hari ikibazo agomba gusubiza ukurikije uko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Jonathan abivuze nibyo Paul Rusesabagina yiyitirira ubwo bwicanyi bwose bwabaye ndetse we akanabyigamba uyu mugabo kuba yigamba ibintu nk'ibi ngibi ubwo ashobora kuba yumva ko ari ubutwari ariko abanyarwanda ku banyarwanda ntabwo ari ubutwari nta n'igikorwa cy'ubugabo na kimwe kirimo uretse igikorwa cy'ubugwari uyu munsi Rusesabagina ashaka kongera kugaruka akaba yabikora ego nibyo yakoresheje ni ukuvuga ngo izina rye afite uyu munsi n'ubundi ni hariya ryavuye neneho uri kubona ko n'ubundi nibi bifite kuba nabyo ari ibindi binyoma azanye kugira ngo yongere avugwe yongere yamamare nk'uko n'ubundi yarabikoze gusa mu byo avuga ko niba koko ari ukuri ko afite abandi bantu mu gihugu imbere bamushyigikiye ntabwo tubizi birashoboka kuko twese ntabwo umuntu areba mu mutima w'undi cyangwa avuga iki ariko icyo nzi cyo abanyarwanda turahuje niyo baba bahari ni bakeya cyane ntabwo nabibona gusa uyu Rusesabagina sinzi kiri kumukoresha sinzi kiri kubikoresha pe n'ubu sindabyumva gusa nk'uko yari yarabivuze ngo avuye muri politike hashize igihe atabigarukamo numvaga aho ibyo ntibyaba byaragasaseshwa rumuri byo kubeshya nyine ko avuye muri politike kandi atari ko bimeze sinzi ariko kubeshya bigafata igihe kingana gutya nabwo ntabwo ndi kubyumva yari arimo kwisuganya yari kwisunga nene simbaraga afite zo nizi uyu muzi ngo tuzibone ntabwo wenda wo hari amakuru ufite ariko izamufunguje n'ubu ziracyahari izamufunguje ni imbabazi yahawe sinzi niba n'ubundi azaza akarwanisha imbabazi ariko yahawe imbabazi biturutse kuri inde n'inde wabisabye na Amerika yabisabye yarabisa no si imbabazi yahawe si ubyemera si yahawe imbabazi
nyine yahawe imbabazi n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame. Yahawe imbabazi aho byatutse byo tubyibone. Nase imbabazi dazazagara. Yasabye imbabazi agiye kuza ziganishe. Byashoboka. Afite iki cyo kuganisha. No no urumva yari kurwana ate akiri muri gereza. Wewe byose ari kubikora nyine avuye muri gereza. Yaza kuba afite imbaraga koko. Ntabwo yari gukwiye kuba yasabye imbabazi. Yari kuvuga ati fite imbaraga kuko ntagakora wenyine byumvikane ko afite abandi bantu bakorana uri kumva yari abo ngabo bari kuza bagakoresha iyo force agiye gukoresha ubu ngubu akaza bakamukura muri gereza batabaye ubuvugizi bw'ayandi mahanga ntago numva niba ayo mahanga n'ubundi ari yaraza kurwana ntago mbizi niba ari yaraza kurwana ntiyigaragaze turebe icyo nizeye cyo ndi kubifata n'ubundi nka bya bihuha bye ntabwo mbizi gusa mbere yuko dusoza pense ndakubaza ikibazo kimwe uyu munsi Paul Rusesabagina ukurikije uko yafashwe akagezwa i Kigali mu Rwanda inzira zose twagiye tuzigarukaho n'uburyo cy'ibyose byagenze uyu munsi birashoboka ko Rusesabagina ashobora kuza no kongera kwisanga i Kigali byaca mu buhe buryo byaca mu zinzira yego byashoboka cyane kubera ko hari icyo bita Interpol polisi mpuzamahanga cyane ko dufite mu Rwanda umutekano ukaze ku bijyanye n'ubutasi bw'u Rwanda urebye n'ibyo ahora yigamba si uko tudafite intege zo kujya kumusanga iyo ari kabone niyo yaba ari mu mwobo twamusangayo nk'ibisanzwe rero tugomba kumukurikirana tukamenya ngo ese biciye muri izi nzira twamugeraho gute nk'ubusanzwe tubyigaho n'umutekano w'u Rwanda afite ukuntu bikurikirana nk'uko tubizi rero ntago yapfa kugenda gutyo gusa agize icyo ashaka kubikoraho ku bintu agenda yigamba hirya no hino wenda nituza gusoza tutarasoza turaza kureba tuvuga ati ese ubundi ni iki uno mugabo afite n'izihe mbaraga ziri kumwoshya wenda uburyo ari gukoreshwa nubireba neza urabona ko impamvu ari gukoreshwa ni umuntu wavukiye mu gihugu imbere noneho bigatuma abantu benshi akavuga ati ahantu henshi arahazi ibintu byinshi by'igihugu cy'u Rwanda arabizi noneho bigatuma avuga ati nuriya dukeneye uzadufasha urabona ko n'abandi bakoze jenoside babonye ko bose bari kwitabazwa na FARDC nawe rero ndabona ni mwiza nzira kuko nta zindi mbaraga afite kubeshya ni cyape nawe nimba ndi no kubikubwira uri kubyumva ntabwo ruherutse kumwumva aje gushya nta handi ari gushingira naho ngaho cyenda byese nguko rero uko ibintu bimeze bya Paul Rusesabagina ndetse n'igihugu cy'u Rwanda yewe n'ibindi bihugu byose by'amahanga bigaragaza yuko bishyigikiye Paul Rusesabagina ushaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda ndetse yewe n'abanyarwanda uyu munsi imyaka 30 irashize u Rwanda n'abanyarwanda bariyubatse mu buryo bugaragara hari aho igihugu cy'u Rwanda cyavuye ndetse yewe hari naho uyu munsi wa none kigeze nta muntu n'umwe wagerageje guhungabanya umutekano w'u Rwanda ngo bibe byamuhira cyangwa se bibe byamugwa amahoro kubera ko nk'uko Prince yagiye abigarukaho u Rwanda umutekano rwarawukaje cyangwa se ni ikintu umukuru w'igihugu yubatse mu buryo bukomeye uyu munsi nabwo kandi buri munyarwanda wese akaba ijisho rya mugenzi we no kugutangira amakuru ku gihe ku buryo ntawagerageza guhungabanya umutekano w'u Rwanda ngo bibe byamuhira Paul Rusesabagina rero umugabo wavukiye mu Rwanda ku itariki ya 15 Kamena 1954 akaba rero ari umunyarwanda icyo gihe bwo jenoside yakorerwaga abatutsi mu Rwanda yabaga yakoraga muri mwe mu mahoteli hano mu Rwanda n'umugabo kugeza uyu munsi navuga ngo ufite amateka atari meza imbere y'abanyarwanda ndetse n'imbere y'u Rwanda birumvikana ni umugabo wavukiye mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Nyanza mu murenge wa Mukingo ni mu kagari ka Nkomero ariko nanone mbere ya jenoside yakoraga abatutsi mu 1994 Rusesabagina yakoraga muri Hotel de Mili Hotel de Diplomate aho jenoside igitangira rero yagiye muri Hotel de Mili Colline aho umuyobozi wayo inyandiko ya komisiyo y'igihugu rero yo kurwanya
genocide CNRG ikavuga yuko byimbitse ikavuga amateka byimbitse ya Rusesabagina yamenyekanye rero cyane kubwo kwita intwari yarokoye abatutsi n'abahutu bari muri Hotel de Mille Collines muri genocide yakorewe abatutsi nyuma ya genocide yakorewe abatutsi Paul Rusesabagina atangiza gahunda y'ubusambo abesha amahanga ko ariwe warokoye impunzi ziganjemo abatutsi zari zahunye muri Hotel de Mille Collines yakoresheje ari yiturufu abeshya abazungu bamufasha gukora filime yamenyekanye cyane ku izina rya Hotel Rwanda nyamara rero nta n'uruhare na Ruto Paul Rusesabagina yagize mu gukiza abo bantu ahubwo yarabasahuye bamwe akabagambanira kandi agakorana bya hafi n'inzego z'iperereza za guverinoma yabicanye abumvise rero ibinyoma bye mu bihe bitambutse bagiye bamuha ibihembo nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu biganiro Paul Rusesabagina yagiye atanga hirya no hino mu mahanga yirengagije ukuri nkana yemeza yuko habaye genocide ebyiri mu Rwanda Paul Rusesabagina yagoretse amateka nkana yerekana ko abatutsi bahunze igihugu mu 1959 ngo kubera yuko bakoranaga n'ubukoroni mu kiganiro yagiye atanga mu bihe bitandukanye Paul Rusesabagina yavugaga yuko abarenga 50% yabakoze genocide bakatiwe n'inkiko z'u Rwanda ndetse n'ukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda barengana ngo bazizwa gusa yuko ari abahutu hirya rero yo kongera kugoreka amateka nka na Rusesabagina yanagaragaye mu buryo bweruye mu bikorwa byo guhungabanya umutekano w'u Rwanda birimo gushinga no gushyigikira imitwe y'iterabwoba ubuhamya bw'abantu batandukanye na bitandukanije na FDLR barimo abari mu nzego nkuru z'ubuyobozi bwayo bwa gisirikare bwemeza yuko Rusesabagina yakusanyije amafaranga hirya no hino mu mahanga akayohereza FDLR mu mashyamba ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo agamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda gutangazamakuru binyuranye Rusesabagina yagiye yigamba kenshi kugira uruhare mu kurema no kuyobora umutwe w'ikururo ry'imitwe y'iterabwoba yitwara gisirikare igizwe n'abaheza nguni irimo MRCD ndetse na PDR Humure ikorera mu bice bitandukanye mu karere ndetse no mu mahanga mu gusoza ikiganiro reka ngushimire cyane by'umwihariko Prince Mugabe ku musanzu wawe n'umutahe watanze muri iki kiganiro cyacu cyanone Prince ndagushimiye wakoze cyane yego nawe murakoze hanyuma kandi reka ngushimire tuyubahe Jonathan wakoze cyane gutanga umusanzu wawe muri iki kiganiro sawa murakoze cyane naho gutaha shimire cyane n'abandi bari bose mwagize uruhare rukomeye cyane mu kugira ngo iki kiganiro kibagireho gatanu kuri gatanu ngendeye na Stars dushimire gahunda n'ibindi biganiro bya Sheni yacu ya Mudaharisi birakomeza nk'uko bisanzwe